abarwanyi baturutse FDLR na Wazalendo Nitwa Nitanga Jerive, nkaba mfite imyaka 18. Imyaka 22. Abaga muri IPSRN Nyiragongo. Nkaba mfite imyaka 21. Mfite imyaka 19. Twe twabaga mwagura musozi yeguraho hamwe na ira regiment. bitandukanye n'ibimaze iminsi bitangazwa n'ubuyobozi bwa leta ya Kongo n'u Burundi. Abarwanyi b'umutwe wa FDLR si abasaza gusa, harimo n'abasore n'inkumi bakiri bato mu myaka. Nitwa Soldat Jimimana Munyaneza, mfite imyaka 19, ngaba narakoraga Kirimanyoka kwa General Mbokani Mureta Majoro, ngaba mvuka Kanyabijumba, mudugudu wa Kanyabijumba, akagari kagacura bwenge, murenge wa Busasabana. Nitwa Soldat Hatangimana Delphin, ngaba mvuka mu mudugudu wa Camabuye, akagari ka Rusura, umurenge wa Busasamana. Nkaba mfite imyaka 21. Ngaba narakoreraga mu cama c'Abazalendo Kirimanyoka kwa General Mbokani. Banyita Ajda Mugisha. Mu mudugudu navuye mu mudugudu wa Kigezi mu kagari ka Kageshi. Imyaka 22. Dushimimana Olivier, nkaba nakoreraga hariya muri Tamajoro kwa General Mbokani. Banyita Nikiza Damuru, Credo Habash, President of the Demo Command. Nkaba mfite imyaka 24. Soldat Ndayambaje Fabien, imyaka 23, nkaba mvuka mu mudugudu wa Biziguro, akagari ni Gacura bwenge, umurenge ni Busasamana. Nakoraga mu mutego wa FDLR ku Boroni. Nitwa Soldat Ishimwe Patrick, nkaba nkomoka i Rwamagana mu murenge wa Nzige, nkaba mfite imyaka 24, nkaba narabaga mu cyama cya FDLR. Byose bijyanye nuko binjijwe muri uyu mutwe, ibitero bagabye nuko bagombaga kugera mu Rwanda bagasoza umugambi wa Tshisekedi na Ndayishimiye wo gufasha uwari we wese ushaka gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda. Les Rwandais et les Rwandaises sont nos frères. Abanyarwanda ni abavandimwe bacu, ahubwo bakeneye ubufasha bwacu kuko baraboshywe. Bakeneye ubufasha bwacu ngo tubabohore. Ils ont besoin de notre aide pour se libérer. Alors à ce moment-là, je crois que ndizera ko urugamba turimo rugomba gukomeza kugeza ubwo n'abaturage b'u Rwanda nabo bazatangira kugaragaza igitutu, kuko ntekereza ko urubyiruko rw'u Rwanda rudashobora kwemera gukomeza kuba imfungwa mu karere. Naba naragiye mu gihugu ca Kongo ndagira inga, maze kuragira inga kuko habaga icama citwa